Merci. Je crois que c'est possible parce qu'effectivement, même les États membres de l'Union africaine ont déjà constaté qu'il y a aussi des points d'inefficacité dans la gouvernance de l'Union africaine. C'est ainsi que nous sommes en train d'opérer des réformes. On a mis en place une équipe qui est en train d'analyser comment opérer des réformes afin de rendre efficaces les institutions de l'Union africaine. Mais aussi, ce que je constate, cette possibilité, c'est que l'Union africaine est devenue aussi coordinateur des communautés économiques régionales. Vous voyez que l'Union africaine a des communautés économiques régionales et ces communautés partagent ces intérêts communs dont j'ai parlé. Par exemple, l'exemple que je peux donner, c'est l'autorité du lac Tanganyika. La République démocratique du Congo, le Burundi, la Tanzanie, la Zambie partagent le lac Tanganyika. Et nous avons vu que c'est un lac, d'abord un lac le plus profond du monde après le lac Baïkal, mais aussi c'est la première réserve d'eau douce. Et ça contient des poissons, beaucoup d'espèces de poissons. Donc ensemble, nous pouvons exploiter à l'intérêt de nous tous ce lac. Mais cette autorité, mais aussi peut donner l'intérêt. Ce que nous trouvons dans le lac Tanganyika peut servir à d'autres États. C'est-à-dire finalement, les communautés régionales vont se coordonner, mais aussi travailler sous coordination de l'Union africaine. Et j'ai trouvé que c'est l'efficace. Il y a aussi pour des questions de paix et de sécurité, il y a l'architecture pour la paix et la sécurité en Afrique. Cette architecture aussi pourra aider à ce que les États retrouvent la paix. Il y a des conflits entre les États. Il y a des conflits internes aux États. Donc nous devons trouver des mécanismes pour stabiliser toute l'Afrique. Je pense qu'avec ces réformes que nous allons opérer, ça va rendre efficace la gouvernance de l'Afrique. Ni mu magambo asobanutse neza ni inama ya Antalya Diplomacy Forum 2026. Iri ni ihuriro rikomeye cyane ry'abayobozi b'isi. Ikaba inama iri kubera mu mujyi wa Antalya yitabiriwe n'abakuru b'ibihugu, abaminisitiri n'inzobere zaturutse mu bihugu birenga 150 iyobowe na perezida wa Turukiya Erdogan. Iyi nama kandi igamije kuganira ku bibazo bikomeye cyane byugarije isi nk'intambara, impinduka za politiki ku isi, ubukungu, ikoranabuhanga ndetse n'imihindagurikire y'ibihe. Insanganyamatsiko y'iyi nama Sebarundi yahawemo umwanya iragira iti gutegura ejo hazaza mu gucunga ibihe bitizewe cyangwa se bitari byarateganyijwe, bisobanura nyine gushaka uburyo bwo kubaka isi itekanye ihamye ni mu gihe ibintu byinshi bikomeje kugenda bihindagurika. Mu magambo make rero mbanje gufata umwanya kugira ngo nsobanure iyi nama bijyanye nuko ahanini na agace gato cyane k'amashusho unatangiye ukurikira gakomeje kugenda gacicikana hose ku mbuga nkoranyambaga. Ni mu gihe abanyacyubahiro bitabiriye iyi nama ku munsi w'ejo, ndabanzana nabyibutse nibwo yatangiye, hari tariki 17 Mata 2026, ariko ni inama biteganyijwe ko izarangira tariki 19 z'uku kwezi, ubwo ni iminsi 3. Hanyuma rero ubwo yatangizwaga mu bahawe ijambo ku ikubitiro harimo Sebarundi na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, baganiraga ku bijyanye n'ubukungu bw'isi, ariko kandi bikajyana n'uburyo isi ikomeza gutera imbere hahagarikwa ibijyanye n'intambara ndetse banashaka amahoro, na cyane ko iyi nama n'ubundi abayobozi b'isi barahura bakaganira ku gukemura ibibazo by'isi ni mu nzira z'ibiganiro aho kuba mu makimbirane. Ni inama yatangiye kuba kuva mu mwaka w'2020, bivuze ko iyi nama imaze byibura imyaka 6 yose iterana, ndetse hari n'igihe ihuza abarenga 5,000 bose nk'uko binateganyijwe muri uyu mwaka cyangwa se kuri iyi nshuro. Icyaje gutungura benshi rero ni mu gihe umusangiza w'amagambo ngiye no gukomeza wenda ngaruka ku ijambo ryose rya Sebarundi yavugiye muri iyo nama,
umusangiza w'amagambo yari yasabye abanyacyubahiro kutarenza iminota 4 bavuga, ariko Sebarundi we ni mugeri yabanje koko kuvuga ku bijyanye n'insanganyamatsiko y'iyi nama, yanze gusoza ijambo rye atavuze ku mikenye ndetse n'amafi ngo yo mu kiyaga cya Tanganyika n'uburyo ngo abashoramari bagomba guturuka imihanda yose mu bihugu bitandukanye bakaza gushora imari muri ayo mafi. Ibyo rero ni nabyo byatumye rero benshi ku mbuga nkoranyambaga bakatamo ako gace gato cyane k'ijambo rya Sebarundi muri iyo nama, bagaragaza uko abazungu bongeye gutungurwa cyane n'uburyo uyu Sebarundi yazamuye ibijyanye n'uko baza gushora mu mafi, kandi nyamara hari izindi nyungu nyinshi cyangwa se hari ibindi bikorwa cyangwa se handi hantu henshi ku mugabane wa Afrika baza gushora imari yabo atari muri ayo mafi cyangwa se muri iyo mikenye yari yagiye kubaratira muri iyo nama mpuzamahanga. Muri iyi nkuru yacu rero nta kindi tugiye kuba tugarukaho ni iryo jambo ryose Sebarundi yavugiye muri iyo nama. Ribo hasi yanditse subscribe, ni amakuru menshi cyane uzajya ukomeza kubonera ku gihe. Président du Burundi, n'oubliez pas d'appuyer sur le bouton s'il vous plaît. D'abord, je voudrais me joindre aux autres pour remercier le président Erdogan qui a bien organisé ce forum, un forum très important pour échanger sur les défis du moment. Nous parlons beaucoup du multilatéralisme, nous parlons de la gouvernance mondiale, parce qu'effectivement, le monde commence à s'en... Nyakubahwa bayobozi, ndabanza gushimira Perezida Erdogan ku gutegura iyi nama neza cyane. Ni inama ifite akamaro kanini kukuganira ku bibazo isi irimo guhura nabyo muri iki gihe. Ni muri iyi minsi twumva kenshi amagambo ajyanye na multilateralism ndetse n'imiyoborere y'isi cyangwa se the world governance, kuko koko isi irimo gutangira kugaragaza ibimenyetso by'uko umubano mpuzamahanga ukomeje kugenda uhungabana. Niyo mpamvu tugomba gusubira ku nkomoko y'uko uyu muryango mpuzamahanga wubatse. Ngewe rero mbona umuryango mpuzamahanga nk'umuryango w'abantu cyangwa se wenda nk'umuryango wubatse ariko byose bikozwe n'abantu. Ni mu muryango rero umugabo n'umugore bagomba kubana ku bwumvikane. Iyo rero ngewe mbona umuryango mpuzamahanga mpita mbihuza n'umuryango tubamo cyangwa se umugore n'umugabo cyangwa se umuryango mugari dusanzwe tubarizwamo. Iyo rero havutse ibibazo bishobora kugera wenda no kugutandukana hagati y'uwo muryango, hakabaho uburyo ariko nanone bwo kubikemura. Ubundi rero haba hagomba kubaho kwakira gutandukana cyangwa se wenda gushaka inzira yo kongera kubahuza. Niko bimeze no ku isi muri iki gihe. Turimo kongera kwibaza uko umuryango mpuzamahanga wubatse n'uburyo nanone ariko twakomeza kuwubaka tukawukomeza. Uyu muryango ubundi ugizwe n'ibihugu byiyemeje kubana no gufatanya mu nyungu rusange, ariko kugira ngo habeho ubumwe bwa nyabwo buri gihugu kiba kigomba kumva gifite aho gihagaze neza kandi gifashwa n'abandi. Reka mbahe nk'urugero, iyo mfashe wenda undi ku kuboko cyangwa se dufatanye mu biganza, undi nawe akaza akamufata mu kindi kiganza, undi nawe akamufata, niba twese nyine dufatanye neza duhagaze dushyize hamwe ntabwo dushobora kugwa. Ariko nanone iyo umwe aretse gufata undi, ubwo nyine umwe biba bivuze ko ashaka gusenya urwo ruhuri rw'abantu cyangwa se uko gufatana kw'abantu cyangwa se akaba yanasenya uko dufatanye. Kugira ngo rero ngewe numve icyizere biba bisaba ko n'abandi bakomeza kuba bafatanye neza. Niyo mpamvu hakenewe imiyoborere ihuriweho ku rwego mpuzamahanga ituma duhuza ibikorwa n'intego. Iyo kimwe rero mu bihugu kiretse uruhare rwacyo haba ibibazo bikomeye cyane, kuko imiyoborere mpuzamahanga ishingira ku bumwe bw'ibihugu biyigize. Nk'urugero, umuryango w'abibumbye ONU si igihugu ahubwo ni ihuriro ry'ibihugu. Iyo rero ibihugu bidakomeje kubana neza, uwo muryango urahungabana kandi imiyoborere mpuzamahanga nayo igatangira kugira intege nke. Niyo mpamvu tugomba kwibaza tuti twabigenza dute kugira ngo dukemure ibi bibazo. Igisubizo ni ugusubira ku nkomoko cyangwa se ku rwego rw'uturere. Ibihugu bigomba kubanza gukomera mu miryango y'uturere bibarizwamo, kuko ni mu karere biba byoroshye rwose kwiyumvanamo cyangwa se mukumvanamo ubwo
ubwo bumwe tuba dufite imico ijya gusa, uburyo bwo kubaho busa, ndetse n'inyungu dusangiye ahanini ziba zijya guhura. Iyo rero igihugu kimwe kigize ikibazo n'ibindi bigira ingaruka kuri icyo kibazo mugenzi wabo yagize, ibi rero bituma byoroha kubaka ubumwe bw'akarere. Niyo mpamvu tugomba kubanza rwose gukomeza imiryango y'uturere. Iyo uturere dukomeye natwo tuba dushobora gufatanya n'utundi turere. Urugero ni nk'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ngewe mbereye umuyobozi. Iyo rero uyu muryango ukomeye kandi uteguye neza, uba ushobora gukorana n'indi miryango yo ku yindi migabane. Iyo bigezaho rero uturere twose duhuzwa maze imiyoborere y'isi igakomera. Kubw'ibyo ngibyo kuba tubona ko hari ibibazo mu miyoborere mpuzamahanga no mu mubano hagati y'ibihugu, ni umwanya wo kongera kubaka ubumwe duhereye ku rwego rw'akarere, tukagenda twumvikana kugera noneho no ku rwego rw'isi yose muri rusange. Nge wenda mbona bishoboka rwose, kuko koko nk'ibihugu bigize umuryango wa Afurika yunze ubumwe byamaze kubona ko hari aho imiyoborere y'uwo muryango itanoze neza uko bikwiriye. Niyo mpamvu twatangiye noneho inzira yo kuwuvugurura. Hashyizweho itsinda rishinzwe gusuzuma ndetse no gusesengura uburyo ayo mavugurura yakorwa kugira ngo inzego z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe zirusheho gukora neza ndetse no kugera ku ntego zazo. Ikindi mbona gishimishije ni uko umuryango wa Afurika yunze ubumwe umaze kuba urwego ruhuza ibikorwa by'imiryango y'ubukungu ndetse n'iy'uturere. Nk'uko mubizi, Afurika igizwe n'iyo miryango y'uturere ifite inyungu zisanzwe nk'uko nabivuze mbere. Urugero natanga ni nk'umuyobozi cyangwa se wenda nk'uburyo duhurira ku kiyaga cya Tanganyika. Iki ni ikiyaga rwose kidufitiye akamaro ku kigero cyo hejuru. Ibihugu bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Burundi, Tanzania na Zambia, twese dusangiye icyo kiyaga. Kandi buriya rero iki kiyaga ni kimwe mu by'ingenzi cyane. Ni ikiyaga cya kabiri mu burebure ku isi yose, ni nyuma y'icyitwa Baikari. Kandi rero ni kimwe rwose mu by'ibanze bifite amazi meza, amazi menshi cyane, kandi kikaba kinabarizwamo ubwoko bwinshi bw'amafi. Aho rero hari ishoramari rikomeye cyane amahanga akwiriye kuza gutangira gushoramo. Ibi bisobanura ko ibihugu bifatanyije bishobora no gukoresha neza uyu mutungo dufite, mu mutungo rusange ariko nanone w'igitangaza ushobora kudukura hamwe ukatugeza ahandi. Ariko nanone ibyo ikiyaga gitanga bishobora no kugirira akamaro usibye twe wenda nk'ibihugu navuze bikora kuri icyo kiyaga n'ibindi bihugu by'abaturanyi. Ntabwo ari ibihugu nyine bikikije icyo kiyaga cyonyine. Bityo imiryango y'uturere ishobora gukora neza kurushaho, ikorera mu murongo umwe uyobowe n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Kandi ngewe mbona rwose ari uburyo bwiza kandi bushobora gukora neza. Ni ku bijyanye n'amahoro n'umutekano, Afurika ifite urwego rwihariye rubishinzwe ariko rwitwa Architecture for Peace and Security, niko urwo rwego turwita. Uru rwego rero rushobora no gufasha ibihugu kugarura amahoro, kuba mu makimbirane hagati y'ibihugu cyangwa se imbere mu gihugu twabasha kurukoresha mu kuyakemura. Ni ngombwa rero gushyiraho uburyo bwiza bwo gukemura ayo makimbirane ndetse no gutuma Afurika yose igira ituze. Nge mbona ko ayo mavugurura turimo gutegura azatuma imiyoborere ya Afurika irushaho kuba myiza, igakora neza kandi ikagera ku ntego zayo. Murakoze cyane. Il y a l'architecture pour la paix et la sécurité en Afrique. Cette architecture aussi pourra aider à ce que les États retrouvent la paix. Il y a des conflits entre les États, il y a des conflits internes aux États. Donc nous devons trouver des mécanismes pour stabiliser toute l'Afrique. Je pense qu'avec ces réformes que nous allons opérer, ça va rendre efficace la gouvernance de l'Afrique.